Si ngaha twari tuharenze handi naciye nkasoma ngo hitwa ku Kirishi, ngo bashaka abakozi b'abapolisi. Koko ni wowe. Ubwo rero ngo ugiye kuva mu buraya ugiye mu gipolisi? Usigaye ndivuga nk'aho ako kazi nakikorana bo, ntabwo utwara indaya kimwe, ahubwo reka tugendere amahirwe utaducika. Yes afande, nazindutse ngiye kuri terrain ko hari n'umwe wahageze. Itangazo nararitanze, nta n'umwe utabizi. Bose barabizi rwose, nta n'umwe utigeze umenya yuko gahunda ihari. Ambo nizere yuko itangazo mwabyumvishe ngo turashaka abantu bajya hehe? Mu gipolisi. Ariko hari n'abantu batebereye igipolisi. Urugero, reba nk'abo, urabona iyi nda yarinda cyangwa n'umureko w'inzu? Inda ntabwo ari ikora akazi, akazi ni mu mutwe. Wagira ngo ni umureko w'inzu uba warayureka. Inda urayikuba ikagenda. Nibuze abana nk'aba ngaba bari fitness, aba ngaba baba bari ibintu aho ndebera nk'aba. Ibi ni ibiki wazanye ngaha mu gipolisi? Kuko ubizi, igipolisi cy'igihugu bajya bambara amajipo angana gutya. Aho ndebera nk'ibi ngibi wazanye, ibi ni bimwe bajyana kubagara umuceri mu kabande. Ibi ngibi ntabwo byemewe gusa mu gipolisi, ibi ngibi ntabwo byemewe. Izina ry'Imana, ndebera n'uyu nguyu, ibi ngibi wagira ngo ni amacumu ajomba ya Satani. Reka reka, ibi ntabwo byemewe. Mujye mu abanyamugayo, ntabwo ibi ngibi byemewe. Sindiyo, sindiyo, niyo nk'ibicucu. Niba navuze ngo sindiyo, tuvuga ngo yes sir cyangwa se ngo yes afande. Yes afande, yes afande. Ariko umusore, ko ufite amashereka menshi, waturutse mu kahe karere? Naturutse mu karere ka Kinazi, nako ka Ruhango. Sha, uri umunyenduga koko. Ubu se koko sha warebye usanga uzajya mu gipolisi? Ese koko urabona uzakibasha? Ntabwo bishoboka. Afande, njyewe mfite na bakuru banjye babamo benshi cyane. Ngabo nkubwira afande, bari bariho ku bwa Perezida Habyarimana, ubu ngubu baracyayoboye. Fashe sha. Abo ngabo bari mu baduteje ibyago, bari mu baduteje ibyago sha. Kutekiriza uri mu bicyoro, niko bari mu baduteje ibyago. Nizere yuko mwese mwaje aha ngaha mwarabonye itangazo, mwararyumvise. Nta mikino iri aha ngaha. Reba nk'aba ngaba baje izi saha, iyo bavuze saa 4 mukaza saa 6, ubundi byabivuga ngo? Amasaha aha ngaha abantu baziraho. Umuntu aba agomba gukora ibyamuzanye bikarangira, akajya no mu kandi kazi. Ubwo rero nubirangiza uzabone kuza mu gipolisi. Rwose ntabwo ari uko nashatse kuvuga, ahubwo umuntu agira ngo akore akazi karangire ajye no mu bindi, kuko amasaha yagiye. Ko umuntu utari fitiye kuba umupolisi? Afande, urabona ari iki kimbereye? Bitewe n'umunwa ufite, ndabona ukwiye kujya uyobora abantu mu muhanda babuze aho bajya. Igira inyuma hano, hari ikintu cyaduteranyije aha ngaha cyo kujonjora abantu bameze neza. Ariko se reba nk'ibi ngibi mufite, ubuse mumeze neza? Uzi ko ugiye mu mwuga, ngwino wawe wambariye. Reba nkawe wambaye ijipo, hari umupolisi ugeze ubona wambaye ijipo? Wakaraza umusatsi, wigeze ubibonana mu bapolisi? Wambaye nk'umusuvire neza neza, umeze nk'umusuvire muri make, none ngo waje kuba umupolisi. Okay, nk'uko mubizi, buri muntu wese arajyaza ambwira izina rye, ambwira n'icyo wakora muri polisi, umuntu akagiha umurongo nyine muri make. Reka duhere hano. Era afande, amazina yanjye banyita Rukubankoko, naturutse Kinkaka, nshaka kuba umupolisi. Iyi saha ugeze ubona hari umusuvire uvugana na fande yambaye ibintu by'ibisa? Afande, reka mbikore. Yawe n'ahantu uturuka. Igihozo, nkaba nuruka Nyabugogo, kuba umupolisi. Turaza kureba ko ubyemerewe. Subira hariya, haza undi. Nitwa Swara, nuruka Ikibaga k'umupolisi. Indaya muko wayobye umwuga. Indaya se waranguze? Ariko hezanye ukuri, aho utari indaya ni hehe? Urugero, reba iyi jipo, urabona si yari ijipo yo kuba umupolisi cyangwa niyo kuba indaya? Kandi iyi jipo ntawe nzayigarura. Sawa sawa, genda, turaza kureba ko ubyemerewe. Undi nawe, amazina yawe n'aho uturuka? Kwa niki naturutse i Kanombe, papa wanjye yitwa Gatanazi. Urasa ariko bayo ubundi se muri make kuzaza yo kurasana n'abantu, nanjye ubu ngubu ndahangaha mu kwangaje abantu imbere. Subira hariya, ndaza kureba kuri umupolisi koko. Yanjye nitwa Vanera, nkaba naturutse ni Nyamasheke. Sawa, genda hariya. Amazina yawe naho uturuka? Njyewe nitwa Nzapfuruni. Vuga akarere waturutsemo. Aturutse mu karere ka Mayaga, nkaba nje gushaka akazi k'igipolisi. Sawa, akarere ka Mayaga, we ngaho ugenda hariya. Murakoze kumbwira imyirondoro yanyu yose, ariko nuko atari njye ujyana abantu mu gipolisi, ari njye ubaye bajyanamo, nta n'umwe natoranya muri mwebwe. Reka aze mpamagara fande aze yirobanirize abari bujyane. Mwe mugumye aho ngo ndaje muzane. Uyu ricara fande. Stop, stop, stop. Aje uvuye? Fande, aturutse ku Mayaga kandi nzi gutera isari. Fande, ngaruke. Mwerekane tujyana agatuza. Ubwira akantu, genda ufungure uno muryango urenge, sinzongere no kukubona utekereza inzira yo kugaruka hano. Yego afande, murakoze. Injiji gusa. Uri ready kujya mu gipolisi? Yes, sir. Uri ready kujya mu gipolisi? Yes, sir. Nawe uri ready kujya mu gipolisi? Ngwino hano imbere. Ibi ni ibiki wambaye? Imyenda. Ni imyenda, yikuremo turebe. Dore, ariko ino myenda ntawe nzigera nyigarura ku ikoti. Gira hari inyuma, gira vuba. Guhera ku murongo, buri muntu azanyere ku buryo uyu nafande mugenzi wanjye, buri muntu azanyere ku buryo yafata igisambo. Turahera hariya ruguru. Zana ibintu wibye, zana ibintu wibye. Twebwe abapolisi ntabwo tujya tubabarira abantu bibye. Zana ibintu wibye. Sawa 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 sawa, subira ku murongo, nabibonye, subira ku murongo. Zana ibintu wibye. Urambaza iki? Zana ibintu wibye. Urambaza iki? Zana ibintu wibye. Nta kintu ufite. Wafata igisambo, subira hariya ku murongo. Ukurikiye aza twereke. Zana ibintu wibye cyangwa mujugunye hano hasi. Ukurikiye. Kuko se shushu be ni wowe muntu bavuze wibye? Zana ibintu wibye, zana ibintu. Eh, subira ku murongo, subirayo, subirayo, nabibonye, subirayo. Nta kintu nibye, nta kintu nibye. Sawa sawa, nabibonye, sawa sawa. Oya, baratuzengereje apana. Uwo ni afande, mwihorere. Baratuzengereje aho ngaho, baratuzengereje wowe kiba. Oya, mwihorere, uwo ni afande. Nta soni, kiba. Eh, Zana ibyo wibye. Have, rekera, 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 uyu ni afande, mwihorere, mwihorere. Baratuzengereje, icara hasi. Uwo ni afande, mwihorere. Icara hasi. Ariko mubona ibisambo bitatuzengereje, eh, ntibyatuzengereje, oya. Ariko fande, mwirirwa mwiba abantu, mubarya abantu. Icara hano, icara hano. Ibi byose ni ibisambo. Icara hano. Byose ni ibisambo. Mvuze ngo icara hano hantu. Byaratuzengereje. Icara. Yewe, ndi indaya, naje hano mvuye mu buraya, noneho uri kuzana imitwe. Naje abantu rero muzi ko tutazafata, ntabwo wandusha intege nanjye so indaya, wumvishe n'ikindi gihe. Eh? Uri kumva neza? Mukiba abantu. Muri kumva? Muri kubyumva? Ntabwo byatuzengereje. Muba mubona ari mwebwe mubereye kuba abafani? Mvuze ngo iki? Ryama hariya, ryama, ryama. Ibisambo byose, byose ni ibisambo. Afande. Nzanira ka gapisitore kanjye hano nkwereke. Abakobwa bagenzi bacu turakora ko nabo babarekuye. Uhita uhamagara uriya mwafana arekure bari abakobwa, natwe nibwo turi bukurekure. Uje kumuka abakobwa ubice, nanjye umwana we ntari bave mu nzara. Yes way!